Reka twifurize kugira ibihe byiza cyane abakunzi mwese ba Isano Media House, ntekereza ko mumeze neza cyane. Turagotse n'amakuru atandukanye, amakuru ya showbiz, amakuru aba update na amakuru tugiye kuba duhera hano mu Rwanda, tukaza kwerekeza muri Afrika, tukaza kuba dusoreza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikaze. Duhereye mu Rwanda, reka tugaruke ku bihembo bitandukanye n'ibihembo bya The Next Pop Star. Akaba ari ibihembo byari biteganyijwe gutangwa ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu, ariko bikaza kurangira bidatanzwe. Akaba rero ari ibihembo bigomba guhabwa abahanzi bitwaye neza, ni mu gihe umuhanzi wa mbere uzaba witwaye neza azaba ahabwa miliyoni 50 zose z'amafaranga y'u Rwanda, nk'uko byagiye bitangazwa na kampani n'ubundi iri gutegura ibi bihembo muri rusange. Reka rero tuze turebera hamwe rero abahanzi kuri ubu ngubu umuntu yavuga ko bafite amahirwe cyangwa se basigaye mu irushanwa, nk'uko n'ubundi byagiye bitangazwa n'umuyobozi wa Mo Event. Akaba rero ari kampani isanzwe n'ubundi itegura ibitaramo bitandukanye by'imyidagaduro hano mu Rwanda. Akaba ari nabo rero bari gukurikirana iki gikorwa cya The Next Pop Star. Mu bahanzi bari mu irushanwa basigaye ari batandatu, bagomba kuvamo umwe ugomba kwegukana miliyoni 50 muri The Next Pop Star. Harimo Gisa Kinganzo, harimo witwa Hirwa Irakoze Honorine, harimo Ishkevin, harimo kandi Kiza Jackson, Jasmine Kibatega ndetse na Yannick Gashiramanga. Aba rero akaba ari abahanzi batandatu bagomba kuvamo umwe ugomba kwegukana miliyoni 50 nk'umuhanzi wa mbere, niba haramutse hatagize igihinduka muri rusange. Umuvugizi wa The Next Pop Star akaba yitwa Dickson Gahima. Uyu nguyu yaje kubatangaza ko ibyagiye bivugwa ko finali izaba ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatatu, byagiye bivugwa n'abantu batandukanye. Ibyo ngibyo ngo nta cyizere yabiha. Yaje no kubagaragaza ko rero ibihembo bigomba gutangwa nk'uko umuhanzi wa mbere agomba guhabwa miliyoni 50, bishobora kuba byagira uku bigahinduka bitewe n'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 bigaragara ko cyagiye gikoma mu nkokora ibikorwa bitandukanye mu isi. Akaba rero yagiye atangaza ko n'ibihembo nabyo bishobora kugira uku bikagabanuka, nubwo atigeze yerura ngo abashe kuba yatangaza niba koko nyirizina ibyo bihembo bizahinduka muri rusange. Akaba rero kubigendana na The Next Pop Star arayo makuru twaba tubabwiye. Reka twanzike dukomeze n'andi makuru atandukanye ari kuvugwa mu Rwanda. Reka duhite twerekeza mu bigendanye na Miss Rwanda, tubabwira ko imodoka igomba guhabwa Miss Rwanda 2021 iyi modoka yaje kuba yerekanwa. Akaba ari imodoka imeze gute? Reka tuze tuyigarukeho. Kwinjira muri Miss Rwanda 2021, twabwira ko mu gihe hasigaye iminsi mike cyane kugira ngo nyampinga wa 10 abashe kuba yamenyekana. Ubu ngubu imodoka uyu mukobwa agomba kuzaba ahabwa ikaba yatangiye kumurikirwa abatuye mu mujyi wa Kigali, aho iparitse muri Rond-Point ibarizwa mu mujyi rwagati. Iyi modoka rero ikaba yaratangiye kumurikirwa abanyamujyi mu gihe n'umuda abakobwa batanira ikamba baherutse kujyanwa kwisura ku cyicaro cya Hyundai hari mu mujyi wa Kigali. Akaba rero iyi modoka n'ubundi izaba ihabwa uyu mu Miss, akaba ari modoka izaba iri mu bwoko bwa Hyundai. Nkuko byagiye bigaragara mu marushanwa Miss Rwanda agiye abanziriza uyu mwaka, ubusanzwe umukobwa wegukanaga iri kamba yahabwaga imodoka yo bwoko bwa Suzuki, gusa kuri iyi nshuro akaba zahabwa imodoka Hyundai Creta izaba igezweho cyane. Ni ukuvuga rero ko ari imodoka yabashije kuba ikorwa muri uyu mwaka. Nkuko rero bigaragara yigiye kureba ibiciro by'iyi modoka, usanga nk'iyo mu mwaka w'2019 cyangwa se mbere yaho iyi modoka ibihagaze agaciro k'amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 27. Gusa bitewe no ku imodoka ari imodoka yakozwe uyu mwaka wa 2020 cyangwa se yasohotse muri mwaka wa 2020, uyu mwaka dusohotsemo, iyi modoka rero bikaba bigaragara neza ko izaba ifite agaciro ka miliyoni 30, kuko ari imodoka izaba igezweho n'ubundi yo bwoko iri mu bwoko bw'izo mwaka wa 2021. Twabibutsa rero ko
ko Miss Rwanda azarara amenyekanye mu ijoro ryo ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatatu, ubwo rero hazaba hamenyekanye nyampinga wa 10 uzaba uhagarariye u Rwanda n'ubundi mu marushanwa atandukanye nka Miss World mu gihe COVID-19 izaba yagabanyije ubukana. Reka twinjire no mu yandi makuru atandukanye. Reka tugaruke ku muhanzi akaba no mu DJ Manino. Uyu nguyu rero nyuma y'igihe kirekire hatangazwa ko ashobora kuba ari umutinganyi, hari byinshi yagiye atangaza. Reka nabyo tuze tubigarukeho. Witwa DJ Marino usanzwe ari umuhanzi ndetse akaba no mu DJ nkuko nubundi abarizwa mu itsinda baje kwita Dream Team DJs, akaba ari itsinda nubundi ahuriyemo n'abandi ba DJ batandukanye. Mu minsi miki yatambutse nubwo bahagiye humvikana amakuru yagiye amugarukaho avuga ko uyu mugabo ashobora kuba ari umutinganyi, ndetse abenshi bagahamya ko ashobora kuba ari umutinganyi hagendewe ku butunzi bavuga ko amaze kugeraho, burimo imodoka, burimo inzu ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye. Bakaba rero baragiye bagaragaza ko uyu musore iyo yagiye hanze aba yagiye gusambana n'abasore bagenzi be cyangwa se n'abagabo bagenzi be. Ibi ngibi rero nubwo byagiye bitangazwa, uwitwa DJ Marino yaje kubitera utwatsi yivuye inyuma, avuga ko umuntu wagiye ukwirakwiza ibi bihuha, we ibyo yita ibihuha, ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe. DJ Marino kandi yagiye atangaza ko uwagiye amusebya ku mbuga zitandukanye avuga ko ari umutinganyi, ati uyu mugabo ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe, ndetse anagaragaza ko mu bantu bagiye bamusebya batandukanye nyuma iyo ngo wagiye ukwirakwiza ibihuha, ngo yageze naho yadukira Eddy Kenzo, ndetse akaba nawe hari byinshi yagiye amuvugaho bitari byiza. Akaba rero we yagaragaje ko ari abagiye bamusebya naho ibyo kuba umutinganyi ibyo ngibyo byo ngo ntabyo yigeze abarizwamo na rimwe. Kugeza ubwo rero DJ Marino atangaza ko ikimuraje inshinga ari akazi ke ko kuvanga umuziki, akaba ateganya no kuva mu Bubiligi, aho rero azaba akora ibitaramo bitandukanye mu bihugu bisaga bitatu. Akaba rero agaragaza ko we icyo arangaje imbere ari gukora umuziki cyangwa se kubarizwa mu muziki, kuruta uko yafata umwanya yita ku bari kugenda bavuga amagambo ahamya neza ko badafitiye igihamya. Reka amakuru yacu yo kuri uyu munsi tuyasoreze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko tunyuze mu gihugu cy'Ubwongereza. Reka tubabwire ko rero Meghan uyu nguyu akaba ari umugore w'igikomangoma Harry. Uyu mugore rero akaba yaje kugira byinshi atangaza bikubiyemo cyane ibintu byatumye bava ibwami, ariko mu byo yagiye atangaza akaba yagiye agaruka ku bigendanye n'uko atigeze ahabwa agaciro ndetse ko habayeho ivangura rikomeye cyane. Ibi bikaba rero ari bimwe mu byatumye aba bombi bafata inzira bagasohoka mu bwami bw'Ubwongereza bakajya kwiberaho nk'abantu basanzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Meghan kandi mu magambo yagiye atangaza yavuze ko umwana wabo witwa Archie atigeze ahabwa amazina ahabwa ibikomangoma, ndetse ko uyu mwana ngo yatangiye gukorerwa ivangura ataranavuka. Ibi rero akaba yagiye bitangariza televiziyo ya CBS, ndetse hakaba hari n'ibyo yagiye atangariza umunyamakuru Oprah Winfrey, aho rero yagiye anagaruka ku bigendanye no kuba irashatse no kwiyahura. Ibi ngibi rero umugabo wa Meghan akaba yitwa Harry, akaba yaje kuba nawe atangaza byinshi bitandukanye, avuga ko kimwe mu bintu byagiye bimubabaza ari uko umugore we atigeze ahabwa agaciro, ndetse ngo ntabwo yigeze avugirwa mu gihe yabezwaga mu bwami bw'Ubwongereza, ndetse hari byinshi ngo yagombaga guhabwa atagiye ahabwa. Hakaba haragiye habaho n'ibyo yagombaga kubuzwa mu gihe ngo ubuzima bwe n'ubundi byamenyaga ko buri mu kaga. Ni imwe mu byatumye rero bahitamo gufata inzira bagasohoka mu bwami bw'Ubwongereza bakerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho barikorezwa mu mujyi wa California. Ngayo rero amakuru yazirutse avugwa muri showbiz haba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na hano mu Rwanda muri rusange. Reka tuzasubire ku munsi w'ejo. Nari MC Ro, Imana ibarinde.